Wimukira ahantu nari nzi kuri mudugudu wa nyawo. Ubundi None ngo ni mudugudu usanzwe. Ubundi ni ukuvuga ngo iryo zina ni ryo ryanjye, ahubwo ntabwo ndi mudugudu nyirizina, byaranyokamye rero. Byarakoka. Kigaragaza ko babishyuye Inyandiko. Igaragaza. Niba mwishyuye mukandikira vuba. Niba bitari ibyo ngibyo, muri kunyigiza iki wowe? Hanyuma nyuma y'ibyo byose nanyereka inde wabaye iyo nzu. Bo njyewe rero mfite gahunda, reka mugomba mubasige ngaho mu Rwanda, nabo nta kundi, njye ndagiye. Imbwara. Noneho zizara wagira ngo ni iz'ibinyogote abana bajugunye ku pongere. Zapfuye amagara, ni ukuri kw'Imana. Sha, ariko si ubu koko umuntu azarwana yubaka inzu imupfira ubusa? Noneho nasigaye ejo bundi narahageze nsanga hajemo n'umurayi. Se nakurayo umuntu unkorera isuku muri iriya nzu koko? Sha, bahamagara ba bana b'abakarani hano hirya, wenda bakaza bakamfasha. To, hano hirya nahabonye imitsutsu, reka nze muterete na namagura n'agacupa. Mitsutsu we, Mitsutsu! Sha wama, umva, ngwino nkubwire, ngwino nkubwire, sha, ngwino nkubwire, ngwino Mitsu, ngwino. Rero ko ufite n'imbaraga sha, ukiri agasore, ntabwo za muritiro muri ino minsi barazigabanyije. Biteze. Hano ariko umva nkubwire. Uwo waje ukagarama akabakire muranyishe, uwo waje ukagarama ku gipaka, ukaza ukiyicarira hano ku muhanda. Ariko Mitsu we. Ikarama karama. Umva, ndagukunda cyane. None se aka kantu nari nzi ko kavuyeho? Reka reka, jyema kahe, buriya kahe kantu kararyoha. Uwo mwana wiwe ko numva ari nawe. Umva nkubwire, umwana mureke. Umva nkubwire, ukuntu mwemera. Reka nkugure n'akandi. Yababa we, dore isaro. Reka, okay, Dar es Salaam akuzana akandi. None se Mitsu, Yaya. nyuma yo kunywa aka kantu, uracyagira ibintu by'imbaduko, uracyagira ibintu by'imbaraga? Mamaka, mamaka, mamaka. Akantu k'abakire bamaze gushyira muri izi karito, ari wowe wimukiyemo se? N'akambando yubaha hirya. Yewe, ndakora ukabona neza neza mu mivuduko itagira no kuri ngora iyo nabonye akazi. Noneho nguku nguku ubu nguriye nk'agacupa. Mama, nubwo wama wese ukambwira ati ndashaka metero 13 ya miviri, ndayicukura 30 minutes, metero 30 Ariko minutes. no guhera kera bagiraga imbaduko. Jyewe barazi jyewe. No guhera kera. None se mba Mitsu, hariya hano mfite inzu, ni akazu gatoya. Wabasha kukankoreramo amasuku? Iyi yawe ya kabiri yuzuye vuba? Igihe iriya yuzuye vuba. Ah, ndayibona N'ubundi yubatse. nagiye nsanga hajemo ibitaganguriro, ahubwo uzana Niko. urakubita icyangwe. Ni makubita cyangwa na peri njyewe. Uhita ushaka n'umukiriya. Ujyamo. Wigeze wamubona se? Oye, none se ndakwere njyewe ni komisiyoneri transit, yewe barazi bo. Noneho imfunguzo ndazibona, Ah, ibindi imfunguzo. turabivugana. Imfunguzo ndazifite. Zana. Ni ukuvuga ngo noneho imbere, uru ni rwo rufungura imbere. Uru. Uru nguru. Uru rukawufungura inyuma. Mu gikari. Mu gikari. Yego. Uru ni urw'iwanjye, ntugire ikibazo. Reka rugumeho. Nta Kubera ko wowe ufite no. icyizere. Nta yewe ko ndi inyangamugayo bavuze. Ese ubu ubona abo bakire bose bangaba banuza bandahiro, aba bakire bacuruza amamodoka, reba uyu nguyu ufite ikampani ikomeye y'imodoka. Yego. Niba yitwa nde? Rutinduka. Rutinduka. Uramubona? Mwene Ruzagayo. Yego. Uyu ndamureba. Eh? Arampereza kamwe, tugenda ujye muri kenkayo, akambwira ati genda ufate amasima uhereze uriya muntu. Ariko barakumbwiye. Yewe, yewe, ndi inyangamugayo. Muri kavukire. Yewe Benari, ahubwo kamaze gushyirira pe. Ariko maze ubu ntaragenda. Yego. Iyo mbanye umukomisiyoneri, uko byagenda kose, ntabwo ugendera ngo ni uko wanguriye agafu. Nzaguhemba. Komisiyo iba igomba kuza. Nzaguhemba kandi nzaguhemba neza. Usibye n'ibyo, nunavayo aka ngaka nkuguriye nakugurira rafiki yangu. Nunasoza inzu nkugurira. Ako mudugudu. Yego. Reka ngusabe ikintu kimwe. Ako kazina ka mudugudu karanyokamye. Nta nubwo uri na mudugudu. Abagira mudugudu. Wimukira hano, nari nzi kuri mudugudu wa nyawo. Ubundi none ngo ni mudugudu usanzwe. Ubundi ni ukuvuga ngo iryo zina ni ryo ryanjye, ahubwo ntabwo ndi mudugudu nyirizina, byaranyokamye rero. Byarakokamye. Biza kurangira mbaye mudugudu. Ubaye mudugudu, ariko mara. Ariko uzi ko udasaza. We, ariko mudugudu, nabonye hariya hirya nawe waraguzeho ikibanza. Ubu muri Kiriya kibanza nucyubaka, Yego. dore ndi umuhungu wawe, uzanyubakira akazu ku ruhande, nanjye ntakira. Ibyo bireke, ibyo bireke. Nanjye ntakira mama. Ibyo byihorere, ibyo byihorere, ayobora ikiremba, ayobora ikiremba. Nanjye nakagira nawe. Haguruka, haguruka. Mbigukorere. Noneho Eh, ku birahuri ujye witwararika nyamuneka, ibirahure birahenda. Oya, humura. Ni kandi professionnel official. Kandi uze gushaka akawomo, ibirahuri bihanaguza agatambaro Ni we ntacyo. Bihanagure neza. We ntacyo. Wewe fagitire urayima nawe se mitsutso we. Embo. Njye ndi nkora nk'intore, nari nsoje nkuzanira imfunguruzo se gusanga ahantu ukiremo n'akandi gacupa. Sawa sawa, ntabwo. I don't want peace. I want problems always. Nkore nk'intore. Intore z'abazazi bacu, kuko turi abakire baranyizera. Tubaze muraho, muraho. Mukomere, mukomere. Mwamuze. Amakuru? Niwe nyiri hano? Uzi neza. Ko shaka amahoro kabisa. Eh? Twashakaga inzu, twabuze inzu rwose. Mwabuze inzu? Tumaze icyumweru turi guhiga inzu neza neza, twarayibuze. Ni ibyumba bitatu na salo. Iruta yayindi. Oya rwose, iyi ngiyi. Ewe, ndi kuyitangira 280. Noneho naho kubera uko Oya, ni make, ni make rwose. Gusa muze ko twahageze kuko nafata iki? Oya, mureke, mureke, wowe irya inani, mureke rwose, mureke. Mva muze. Maze nayiteje n'amarange, nayishyizemo ibintu byose, nayishyizemo na plafond. Muze. Maze kwishyira, yishyizemo inzugi nshyashya, nyigiramo ibiki. Urumva rero nari nahahawe na kado ngo ngakoremo isuku, yamaze kuyikoramo isuku. Ni inzu iri mu gipangu yonyine, nta mahoro rwose. Ubwo se mwebwe ijya inani, reka reka. Bose twavugana. Sawa sawa, ntaco ndakubwira, narembaye abandi bakiriya, ndakubwira. Twifitemo na pavuro. Sawa. Zo ziri ziri zimwe Bo. zo hambere. Murashaka iki? Twashakaga inzu rwose. Inzu? Ariko mwavuye hano nimugoroba na? Twaje dusanga hari akaru k'akantu. Ntabwo nari nayihaye ngo kangurere amasuku. Kanzi ko tunayireba. Nagize ngo mwayirebe. Ifitemo plafond hose. Ibintu byose. Reka nkwereke rero. Eh. Iyi nzu yawe nimugoroba uzi ko twasanze hano akana. Sikayiberetse se? Ayitweretse. Dufashe tubwire igiciro cy'iyi nzu. Iyi 200 make, iyi nzu yanjye. 200,000. Ni amafaranga 240,000. Ifite n'icyumba kirimo aho umuntu ushobora kwituma ahagaze. Cyane, harimo douche, toilette, WC. Natuye ahandi bogera piscine, twemeze hari bari kwemeza bya bindi bishaje by'abazungu nabyo birimo. Urumva ko bigenda bihura. Ni ukuvuga ngo icyo maze mvuye umugabo inzu. Ndakumva cyane rwose. Urabona uyu mugabo ukuntu angana, turashaka toilette yajyamo. Yayindi izajya nicara gutya. Witwa nde? Ni I want problems always. Sawa. Nuriya wo hepfo nabonye yidobesera, ariko murasa. Wese nangahe? No. Dufashe reba rwose, dufashe neza. No, reka nkwereke rimwe ko mwenyine. Turi babiri. Uretse wenda nk'umuntu. 200,000. Reka nkubwire. Bamute oya hoya. Oya, muzehe. Nimugende, nimugende, nimugende. Dufashe, muze dufashe, tubabare. N'200,000. Ariko umuntu abyishyuye yakora icyo ashatse, akagikoramo icyo ashatse. Oya, nta kintu uzaba ushyiramo akabari. We ntabwo yakabari, hari ukuntu ujyamo ihenge nawe ubyumva nyine. Ubu nta kibazo, hivi na hivi nta Twereke. kibazo, akabari yawe. Amafaranga 200,000 koko? Uzi ko twayibuze. Noneho, uyu mugabo muzehe, Iyi nzu nayiberetse nijoro mwayiberetse. Amafaranga 200 tugiye kuyakwishyura. Ariko Twishyura amezi angahe rero? Ni amezi 3 Twari nakose. dufite amezi 2 rwose. Ni 3 nakose, ntabwo byakunda. Ntabwo muzatangira kuturushya. Ntabwo byakunda kabisa. Darisa, uretse ukuntu tumaze iminsi twibuka, kandi umusaza ni inyangamugayo. Jewe ahubwo ikindi tunakorana n'akanyandiko. Si bisanzwe se? Si akantu k'akanyandiko mba gakeneye. Cyo kora. Turayishyura n'inyandiko. Uretse nkubwire. Ni mu Amezi mugoroba. 3 tugiye kuyatanga kubera iki? Na kosi, Kubera na toilette, kosi. yayindi nzajya nicara nkamera Si wayibonye? nkajya natekereza Si neza. wayibonye se? Aha noneho Ifite toilette nziza. nabibonye. Nanjye Umva, reka nkwishyure. utanga ibyo mafaranga magana angahe? Reka twishyure ubu. Nakosiye, nakosiye, nakosiye. Ubu nyine ni amezi 2 hamwe na caution y'ukwezi kumwe. Okay, nta Sibyo? nta shoni, muyishyireho, nimuyishyireho. Ariko uzadushyiramo ibirahure bya fime. Oya, mwishyure, mwishyure. Nta Mwishyure. bashyiraho. Yamuhaye, yamuhereza. Ni 07. 8 19 67. Mbona se wari unazifite singizi? Cyafata risubire. Oya, nuko ni abantu b'ishyure, reka bajya. Shyiraho, shyiraho. Wasanga twe tunaziranye. Oya. Ndakugira fata risubire, ariko mana yanjye. Bo. Muri twa mituku. Aba. Hivi na hivi. Yageze. Tayari. Ni izo ngizo. Noneho mwishyuye ntabwo aratwandikira. Twakwandikisha nimugoroba, mugabo we wigira. Bo, yanda nayibona. Ngiye se mezi. Zana urufunguzo. Bo, akira. Hano ni urw'imbere n'urw'inyuma. Bose ni inyuma, akira ngo neza. Icyumba kinini. Ku mpande. Oh my God. Hano. Ah. Noneho Zana nkwereke. Icyo gishimishije. Yaragiye. Ntawe ukunda kwifashisha kwa kundi. Noneho koga biba n'isuku. Ari naho kubyinira. Hose harimo. Mutunganye ibintu byanyu rero, mubishyire ku murongo. Mubishyire ku murongo kabisa. Ubu nayo mazi tuzayakoresha nta kibazo. Ntawe ntacyo. Hano mudugudu, wiriwe. Aba bantu se nsanze mu nzu yawe bimeze bite? Ka ngo barayikodesheje nk'amezi 2, ntamenya ari ibiki. Birasaba rero ngo uze ubonane nabo, umenye ngo bihagaze gute. Banze ko ninjiramo ko bishyuye amezi 2, reka n'imfunguzo byose bafite, binjiyemo, bafite inzu, ibintu byose nsanze harangaye. Bose rero muri musanzwe muziranye n'izindi ndazibaho. Oya, wirakara, ngwino barebe muvugane, ngo usange hahandi sawa. Urabona ibintu ukora agasuzuguro. Reka manuke muhangane nawe. Nawe rero genda uzanire mudugudu. Ngenda nzane mudugudu. Genda uzanire mudugudu. Oya, nanjye kano kanjye. Yego. Si mudugudu uri mu bwanjye. N'imfunguzo wazibahaye? Nazibahaye. Ako ni agasuzuguro. Oya, ngo mwaravuganye ngo Oya, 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 nta muntu n'umwe wigeze ujya muri iriya nzu. None nkora iki? Ngiye, reka manuke muhangane nawe. Genda uzanire mudugudu. Ntacyo. Niba ngombwa n'inkeragutabara uzizane. Ntacyo. Simbuka, simbuka. Ibi ni iki mwuka ry'Imana? Izi ntebe zivuye he? Yemwe niko sha. Niko. Musohoke, musohoke, musohoke. Sohoka, sohoka. Sohoka, sohoka, sohoka. No, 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 no. Sohoka, sohoka. Musohoke, musohoke. Ah, musohoke. Genda gake. Niko. Ndashaka kubabaza. Muze tuvugane, muze tuvugane hanze. Muze tuvugane, muze tuvugane. Ariko muze tuvugane, tuvugane. Ninde muntu wabashyize muri iyi nzu? Ninde wabashyize muri iyi nzu? Kwishyura amafaranga. Ndakubabaza, ninde wabashyize muri iyi nzu, please? Amafaranga yanjye. Ngenda babaza, ninde wabashyize muri iyi nzu? Ngenda jya mumusobanurire, kandi munsobanurire neza, kandi mutarya indimi. Muramujya neza. Ni gute mwiha ibintu by'umuntu atabizi, akagasuzuguro? Ntabwo byarangira ngaha, ntabwo byarangira. Urakoze cyane, Mitsu. Ntabwo byarangira hano. Mbariza izo ngegera. Uko ugize neza, nyakubahwa mudugudu, ndagira ngo urabizi neza, ndanagushushe kandi ndanagushushe, mfite akababaro gakomeye cyane. Urabizi neza ko inzu ari iyanjye. Mbariza aba bagabo. Nta muntu. Mbariza aba nta muntu utabizi. Mbariza aba bagabo, ninde washyize muri iyi nzu? Reka ngire ikintu gito nyine mbabaza. Yego. Aba nibo ba Ntabwo twarengana uhari, ntabwo narengana. Sawa. Ntabwo narengana. Igikenewe nk'umuyobozi ndawuguhaye. Nta muntu utazi ko inzu ari iye. Yewe. Ariko ukajya kumva ukabona ingegera zihuriza mu Mu mwanya mfite ibintu byinshi cyane byo gukora. Umuyobozi, ntabwo ibintu nabyemera. Dore uwagiye abantu uyu Nibo baje muri ino nzu yawe. Reka mbikemure. Bikemure neza by'umuyobozi. Sasa twagiye. Ni mwebwe mwaje muri ino nzu. Yego, cyangwa si ibyo? Barababeshya. Dore n'aba baravuga. Twagiye. Baravuga. Nyine ikintu kimwe. Ikintu kigaragaza ko cyatumye bampuruza kikaza hano kibavana mu nsoni. Ikintu kijyanye n'inyandiko. Inyandiko. Inyandiko. Ikintu kigaragaza ko babishyuye. Inyandiko. Inyandiko. Igaragaza. Niba bishyuye mukandikira vuba. Niba ibyo ngibyo ni kunyigiza igihe wowe. Hanyuma nyuma y'ibyo byose nanyereka indi wabaye iyo nzu. Bo, njyewe rero mfite gahunda, reka mugomba mubasige ngaho murwana nabo, nta kundi njye ndagiye. Imbwara.